Mu by'ukuri iwanyu ni buriya buzima mubayeho, muri ingare mwese? Twese ntabwo turi ingare, ariko se mama wanjye njye nzi ko yitonda. Neza, iwanyu buriya yaritondaga? Ari umukobwa mwiza, ni ukuri ngaho ngeze iwanjye. Ngo umugore mubi arutwa na radiyo, ariko ntabwo nigeze nshaka njyewe. Iyo mba narashatse, buriya mbavuze ngo umugore mubi arutwa na radiyo. Ubwo uzi ikintu gituma nafata umwanzuro wo gushaka umugore? Ubwo uzi umuntu witwa umugore wundi ngo biri mu mategeko? Impamvu biriya bintu najya bikunda rero, abagore biyizi biyizi bagusaba. Impamvu rero naguhamagaye, ndavuga ngo hari n'abandi bashobora kuza ariko bagakora iki? Bakatuganiriza, kuko njyewe nubwo amera hejuru ukwiye, njye ndi umugenzi, aho kugira ngo mama Gugu nawe urabe ntabwo ari umuntu. Nawe yari umuntu yari. Mama Gugu gusa numva mu ntekerezo zanjye nawe wapfa gusimbura mama, ntabwo bishoboka kubaho neza yawe. Ukuri k'umuntu kubaho. Imyaka ariko akazaza. Akaza akamusimbura. Akamusimbura. Agasimbura mama Gugu, ariko nkamumenyera kuri housing. Ushobora kureba housing yawe, nkavuga ngo ushobora kunsimburira mama Gugu nawe kuri housing. Buriya rero ndebye housing ya mukuru wawe, urumva nahita nicomekaho igisasu. Buriya mugereranya, ndamureba nanjye nyibaza abagabo bagenda bagasezerana n'abagore bakuzabana igihe cyose. Buriya ndamureba nkabona nk'umugabo wasezerana nawe yaba yicometseho igisasu, cyangwa wamenya ari ab'umuryango wanyu. Ariko buriya harya niwe usigaye iwawe? Ariko abantu bose ntabwo bamera kimwe. Ibyara mweru si ibyara muhima hari. Buriya hari ibintu umuntu avuga, mwebwe mushobora kwisekera mukumva, ariko buriya njye mbabarira abantu bashatse abagabo. Buriya mama Guguna ntabwo nabasha kubwira ibya mama Guguna, ariko impamvu ufata yo kuvuga ngo nta mugore nzaza, hari ikindi utazi. Mukuru wawe nubwo yigaragaza ni mwe depanari. Ibirenze ibyo rero, ibirenze ibyo, ngewe amaherezo nyine rwa rugo ruzisanga rwonyine. Wageze no hasi, uraho neza, amakuru y'iminsi, mwadusuye? Reka nzane agatebe twicare. Bigize ikimenyetso cyakwereka ko umuntu aba yaraye mu rugo. Reka neza imbere yawe turaganira. Uburyo umuntu aba yaraye bihita bibikwereka. None se ibirenze baguhereza ni ibi? Ni byiza, meze neza. Meze neza. None se ko nagira ngo tujyane, undangire kwa mutipe twari turi kumwe cyagiye mu kabari. Akabari ese ni akabari? Hey, Tuyibutse. Ndamuzi, ariko iwabo ngewe ntabwo mpazi. Tujyane makwereka. Urahazi wowe? Ndamuzi nyine, ndamuzi. Uramuzi neza, ahubwo dushaka tujyane, urabinyemerera? Ese ko nta kazi mfite, ko nta kintu ndi gukora, tugende, tugende nari. Nese hari ubwo ari njye uhazi? Igihe wowe genda. Genda. Nyine. Genda imbere makwereke, uramperekeza. Tugende nyine. Genda nyine uhanyereke. Oya, kandi ari wowe uhazi. Uragenda haza, ariko ni inshuti yawe, tugomba kujyana. Ni hano, ariko n'ubundi ni hano. Ese si hano ra? Kingura mwese. Oya, urabanza ukareba nimba hakiri. Yemwe abaha. Uraho. Ni ibibazo by'urugo wa mukobwa we, rega. Ariko wibuke kumubwira n'amakuru ye hano. Amakuru hano se ko wananiye? Tunamubwira yahe makuru kandi barananiye? Nakoraniye ufite se? Mwiriwe. Muraho neza. Yego. Amakuru? Amakuru ni meza. Muraho neza nawe? Ni karibu. Wowe twahuriye hahantu. Ni njye buriya wari manager hahandi. Hahandi wari manager. Wabonye hari ahantu hari amahoro. Usibye kwa kuntu nyine bitagenze Ariko neza. nzana indi ntebe, nzana indi ntebe. Usibye kwa kuntu bitagenze neza cyagiye igihe mwahageze. Naho ubundi Naho ni amahoro ya, sibyo? Mu buryo wagira ngo ntabwo bagira kwisanzura, urumva? Ntabwo ibyo bintu byabaho. Chéri, rero nurahubutse, ngumva. Oya. Ntabwo nanzi ko muri mu Iyo uvuga ngo chéri, urumva hari izina rusange. N'uyu nahura nawe nkamwita chéri, uyu nkamwita chéri, si murumuna wawe nawe namwita chéri, kandi byagenda neza. None rero ngenda umugore wanjye kukwita chéri kuko ndagukunda. Ikintu cyemeza, reka mbivugire hano, ikintu cyemeza umugore n'umugabo murakizi? Ntabwo unyemera ko ndi chéri wawe se? Ah, nyine ikintu cyemeza umugore n'umugabo murakizi? Turakizi. Murakizi, mumbwire. Kuko baba barasezeranye. Nubwo Ntabwo byagenze. mwasezeranye? Nsezerano nani? Wowe nawe. Niba arimo gukora ibi ngibi, nta sezerano na rimwe dufite. Yewe, turifitanye bihagaze bite? Ariko narahubutse, chéri. Nta n'ibyo mufitanye se n'ukuntu yamfashe mu ijosi. Agufata mu ijosi? Mbabara n'ukuri nawe sinkukunda se? Nyine fata urukundo. Ngomba gufa kubera ngukunda. Ah, nyine umva neza ngugire inama. Genda gukunda, reka ngo ugomba. Aya mahane atangiye gushira hejuru. Njyewe ngiye kukugira inama: fata urukundo unkunda ugabanyemo kabiri cyangwa gatatu. Kugira ngo ubone urundi ujya gutetesha abandi. Ah, ukaba udafite warugabanya. Umugore wese. Ntabwo ndarugabanya kuko Urumva njyewe ko wagira ndagukunda. Wowe urafata urukundo wowe unkunda. Genda guku chéri, nimba vuga ngo ntabwo nkunda, menye ngo ntabwo nkunda. Ibintu ni bibiri. Nguyu na murumuna wanjye arahari, ataha azi ko utankunda. Nyine reba ikibazo ahantu kiri, sibyo? Mbwira ngo ntabwo nkunda kubera nagusanze mu kabari ngafuha, bigusaba imbabazi, imbabazi urazinyina. Nyine vuga gake ikibazo. Mbwira ngo ntabwo nkunda. Ukabara, ariko ukabara ahantu hose bicaramo. Fata umuvuga gake. Hari ibyo twarimo kandi bigufitiye umumaro nawe. Iyo umaze, iyo uvuye mu kazi ufite stress, ugomba kuyimarira mu rugo cyangwa ujya mu kabari ugahura n'izindi nshuti zawe mungana mukaganira, stress zigashira. None niba nzaza ngatundama mu rugo, nyiriwe mu kazi ntundamye ndi jyenyine, ninongera ngatundama ndi no mu rugo, izo stress nayo ngeze. Ntabwo zabasha. Icyo gihe mfata umwanya nkajya mu kabari, nkajya kuganira n'abantu. Uyu twari turi mu mishinga, ntabwo wasanze turyamye cyangwa hari ibindi kintu. Ariko Ijyana iyo n'amafaranga. mishinga wapanze n'umugore wawe ntuyigezeho, iyo mishinga ni imishinga Ariko nyabagendwa. ibaze. Kuki utayigejejeho? Uyu ni murumuna wanjye, tubivuga hano. Umugabo yapanze gahunda, apanga imishinga, apanga ibiki byose, ntabwo yabigejejeho. Musanga mu kabari bari mu mishinga. Iyo mishinga mu kabari ibaho? None imishinga y'akazi Iyo mishinga ibaho? Oya, imishinga y'akazi kanjye Uwo nzajya nyiganyiza umugore wawe, umugore mwaho dufatanyije akazi. Mumbwize ukuri nawe, mbwira nawe, niba telefone yawe, mbwira nawe. Imana. Imishinga yo mu kazi nzajya nzajya. Kuko chéri, uri kuvana n'umugore wawe. Ah, njye nakubwiye. Njye ntabwo ndi umugore wawe. Navuze banza unyumve. Aho kugira ngo urukundo ruzagusaze ngo urukunze umuntu umwe umugire inganda, mwabyumvise nk'abantu? Uremera ko nari umugore wawe? Icyo nigize nkivuga njyewe, ntabwo icyo nakivuze njyewe, abandi ntacyo navuze, ariko aho kugira ngo Aba ni abacecetse da, ubuze kunyereka aba Bari abashyitsi. Aba ntabwo ari abantu nasanze muri kumwe mu kabari. Ngaho nyine niba tuba turi mu mushinga mu kabari, uyu yari manager w'akabari, uyu nguyu Uyu? niwo twari turi kumwe mu mushinga. Ariwe nasanze muri gusangira. Turimo kwigana umushinga. None se wa mushinga? Wumva ngo uriya mugabo we n'ubundi uranjengereje, n'ubundi nta kintu nakoze, sigarana nabo po. Genda, genda. Ubundi se mada, ni uko bafata umugabo we? Uyu si muri Ni uko bafata umugabo, ahubwo warasaze. Turi muri umugabo neza, tuvuge ikizima Nta kirimo. n'ikinyabupfura ugira narwo wa mugabo wawe. Oya, mbwira nk'ikizima kirimo ni iki? Ntacyo. None Uriya mugore ntiyubaha umugabo, iyo ukunze ntakwiyubahira umuntu, kuba iyo nakubaha. ukunze umuntu, Yewe we. iyo ukunze umuntu bivuga yuko wamuhindura inganda. Umugabo se wamugira Ushaka. Tuvuge niba twebwe urugero ari umugore wawe. Niba abangaba turimo kubatoza uburere, twabatoza uburere bugere. Yesu w'umukuru wamuhaye. Ni mukuru wawe, sibyo? Ngaho reba nyine. Ntabwo yamuhaye. Abaye yubatse, reka tuvuge abaye yubatse, kuko we mbona atubatse, sibyo? Abaye yubatse. Ese madamu, uje kunsuzugura Byaba bimeze ahantu hose? Aha ni iwanjye. Ko wagiye wemera. Aha ni iwanjye, urumva neza? Nshaka kwigisha Aha uko ni waha iwanjye, aha ni iwanjye, Nyine urumva neza? Umva, reka mubaze Ese ikibazo. uyu mugabo wari kumwubaha? Ndamwubaha se? Ndamwubaha iki? Nyine wumva ikibazo. Cyangwa wamugize igicucu? Nyine ikigira umugore kuba umugore, uyu ni agacucu. Ku buryo muzaza kunsuzugura hano iwanjye se? Igituma uba umugore uyu Uyu aje gukora iki hano se? Nyine nsubiza. Uyu ari hano akora iki? Wowe igituma witwa umugore. Uyu ari hano akora iki? Nyine Aya makanzu. Ntabwo urimo kunyumva neza. Igituma uba umugore, uyu ni agacucu. Wa mugabo, mva nkubwire, umva nkubwire, wa mugabo, mva nkubwire, wa Nsubiza mugabo. ikibazo ndimo kukubaza, ubundi tuganire neza. Musubize ikibazo Wowe. twazi ibyo ufite ntabwo bifite. Aha, igituma uba umugore, Cyari kukubaza. uyu ni agacucu. Kuba cyuje se bigaragara ko aza kunsuzugurira iwanjye? Ntabwo yagusuzuguye. Atansuzugura. Uyu ntabwo ari we kuvuga. Ariko uyu niwe nagusanganye mu kabari, none amyaye iwanjye. Nyine uyu si Njye natashe nzi ko uyu ari inshoreke yawe, none aje no kunsuzugurira iwanjye. Izi cyatumye mpamagara mu Never, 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 never. Ahubwo oya, oya. Ariko uyu mugore ni n'umusazi. Icya mbere cyo, reka nkwereke, niba twari turi mu mushinga, uyu twari turi mu mushinga, wabyumvise? Hari umushinga twari turimo kwiga. Kandi ubyara Umugore aba amafaranga. Ubyara amafaranga, umugore aba arigarakashije, urumva? Ndavuga mukuru wawe aba arigarakashije, arishashije, ngeze hano mu rugo. Oya, buretse. Urumva, ngeze mu rugo mbuze amahoro, ntiwasinzira, ye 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 ye, wajya ngo nisange, sibyo? Ya nyoni ivuga cyane ntimubizi, aravuga kurusha isange. Wagira ngo ni inyombya wowe. Aho hantu wakumbura kuharara. Inyombya niyo ivuga kuri iyi. Ahubwo se uyu mwana ko ari murumuna we, uyu mwana azaha ikinyabupfura atari kuguha, kuba atakubaha uyu mwana wese uba umugabo. Dore ikintu navuze, nabwiye umwana, namubwiye. Ubu nawe uzaba nkawe ntagire uwo. Inyana ni iya mweru. Ni iya mweru. Inyana ni iya mweru, si muri bamwe. Ubu uzaba nkawe, ubyara umusore uzakujyana ku bibazo kubera mukuru wawe. None se harya ubwiza bw'umuntu tumurebera ku isura? Ku isura tubirebera hehe? Ariko njyewe ukuntu nari nzi ukuntu mu rugo yitondaga, ntabwo nari nzi ko azagira n'akamaro. Baravanga ivu rihoze niryo Yotsa ryotsa inzu. inzu. Urumva? Ariko iyo aba ari umugore, sibyo, ari umugore kwa kundi ibisabwa nyine nakubwira, ntabwo mba nyirara ngo baguhandate n'ubwiyongezangenda, ubwiyongezangenda. Ariko Yaguhaye rero karyo kumve. Yaguhaye karyo kumve. Ako kantu, ako kantu. Ako kantu. Keretse atari papa bubu. Njya guhaha, ndaje. Ujye guhaha, nanjye nzahaha, nta kibazo. Oya, Ariko nsanga abo bashyitsi uri kuvuga ngo ni nta abashyitsi kibazo. Nsanga Twagiye. Nta kibazo. Twagiye. Ariko uri umusazi wa mugore. Nsanga abo bashyitsi bari Hari ikindi baje. barenzaho? Nta kindi, gusa nyine ibirenze ibyo nta kibazo, muzabibona. Shaka mukuru wawe ntagashatse, ariko ni insinzi. Nawe se uri kubyemera ko adashobotse kandi ari mukuru wawe? Nawe simbibonye icyo atangiretse ni Ariko wowe ntushaka rero uzamure. Urabizi Ruwi, hari ikindi kintu nungutse, n'ubundi ni hahandi mwe mwibwirije, ndaje namwe mwaba muganira, mwe muganira, turaje nta.